kwakiriye ministri ubutegetsi bw'igihugu Musabyimana Jean Claude byuho biri muri ibintu byose icya mbere urebye ahantu wasengera haraho ugera ugasanga abantu barasengera igiriroma ariko nta rusengero ruhari ibyo mujya mubyumva abantu basengera ku misozi abasengera mu buvumo abasengera mu bitare abasengera ahantu hariya mu mazi ndetse n'ahandi hateza ndetse rimwe na rimwe n'impanuka abo murabazi barahari twabaruye tumaze kwarura ahantu twabaruye ahantu harenze 108 ameze gutyo mu gihugu ndetse hakunda gushyira n'ubuzima bw'abantu mu kaga aho turahazi hari abandi wagira gusanga nibyo aho hari inzu ariko iyo nzu mu by'ukuri ntabwo ifashije ntabwo itanga umutekano ku buryo wibaza ukuntu wayisengeramo ibyo rero aho ngaho tukabona hari ibibura tukabibabwira hari naho twageze usanga hari ibisabwa nyine byo tunababwiye ukuntu hagomba kwakumira amajwi kuba hari isuku isuku ni ngombwa ahantu hose mu Rwanda agenda ubwiherero ahantu abantu bakarabira amazi n'ibindi ibyo ni ngombwa ndetse n'ibindi bijyanye n'inyubako ibyo ni ngombwa ariko uretse nibyo niba ari ubuyobozi bw'itorero bugomba kuba bufite n'ibyangombwa bya leta bitangwa na leta bibemerera koko gukora ako kazi harimo ibyangombwa by'urwo rusengero ibyangombwa by'inzu bakoreramo ndetse n'ibyangombwa by'abayobozi b'ukwemera kuko nanone ntabwo ni ibintu biri mu mategeko ni ibintu bisanzwe tuzi basabwa umuntu wese akabisabwa kandi babifite rwose nta kibazo bagira abatabifite nabo bashishikarizwa gukomeza kubishaka kuri icyo kijyanye no kwiga kw'abayobozi b'amadini ndetse n'amatorero kuki bisabwa abayobozi bo mu nzego zo hejuru kandi atari bo bigisha bonyine ibi ni ibintu byaganiriweho hagati gukorwa na leta harebwa niba insengero kiliziya n'imisigiti byujuje ibisabwa birimo ibijyanye n'impamyabumenyi z'abayobozi b'ayo madini n'amatorero ibyangombwa by'imyubakire ibikoresho byo kwirinda impanuka ndetse no kwimakaza isuku n'ibindi wari ubikomojeho ko muri studio twakiriye ministri w'ubutegetsi bw'igihugu Musabyimana Jean Claude ari nawe ukuriye itsinda rikora ubugenzuzi tubaha ikaze murakoze muri 2018 insengero kiliziya ndetse n'imisigiti birenga 600 bitujuje ibisabwa byarafunzwe ariko nyuma ibyujuje ibisabwa biza gukomorerwa bikomeza gukora hanyuma icyo umuntu yakwibaza kuki nyuma y'imyaka 5 hongeye kumvikana ibikorwa byo gufunga insengero murakoze impamvu twakoze ubu bugenzuzi icya mbere cyo nuko ni inshingano zacu nk'inzego za leta gukurikirana ko ibikorwa byose bikorwa mu gihugu bikorwa mu buryo buribwo mu buryo bwemewe kandi mu bikorwa mu buryo butanga umutekano ku bantu babikoresha ariko uretse n'ibyo kw'iby'insengero byo by'umwihariko nuko nkuko mubivuga muri 2018 hari harabaye ubugenzuzi ndetse hari abantu bari bagiye bagira ibyo basabwa kugira ngo bafungurirwe ariko nyuma baza kumvikana urumva abantu basengesha iyo abijeje ati bituzabikosora cyangwa tuzabikosora akenshi turabizera kubera ko dukurikije ubundi ko tubizera cyangwa ko tubemera ariko nyuma mu minsi yashize byaje kugaragara ko hari ibindi twagiye tukomeza kubona twagiye tubona abantu benshi basengera ahantu hatemewe ndetse hagashyira ubuzima bwabo mu kaga mwagiye mwumva abantu bapfira rimwe na rimwe ahantu basengera hadashobotse ariko uretse n'ibyo twagira ngo tunarebe niba ibyo twavuganye koko byarakozwe niyo mpamvu rero twavuze tuti reka twongere dukore ubugenzuzi turebe koko niba abo bafite ibyo basabwe barabikoze ndetse turebe niba hataba hari n'ibyavutse nyuma kimwe no gukumira ko hari ibintu bidasobanutse byakomeza gukorwa ahantu hasengerwa niyo mpamvu rero twakoze ubundi bugenzuzi dushyira hamwe inzego zose turavuga ngo reka turebe ese ibyangombwa bisabwa ngo ayo mazu asengerwamo cyangwa se ahantu hasengerwa ese birahari ese bafite inyubako zuzuje ibisabwa ndetse tunarebe niba ayo madini amatorero n'indi miryango bishingiyeho niba bafite ibyangombwa byemewe na leta ni nabyo iri tangazo rya RGB rivuga ku bijyanye n'ibi bisabwa kugira ngo insengero zemererwe gukorerwamo bimwe ubona mu by'ukuri kubyuzuza bizafata igihe kirekire bitewe n'amikoro y'izo nsengero ndetse n'imisigiti ese ubundi ni ngombwa gutegereza ko ibisabwa byuzura byose kugira ngo zikomorerwe ibyo byangombwa bisabwa ubundi mbere y'uko bakwemerera gukora ugomba kuba ubifite ku buryo uwaba akora atabifite ubundi ni ukunyuranya n'amategeko ndetse n'amabwiriza ahari ariko uretse n'ibyo bishobora kubangamira umutekano w'abahakoresha kuko ni ibintu bisanzwe ubundi bisabwa ahantu hahurirwa n'abantu benshi
ko niba tuvuga ngo inzu igomba kuba yubatse yuzuye icyo ni ikintu gisanzwe igomba kuba itashobora kwemera ko amajwi yayo yasakuriza abantu batari muri ibyo birori ni ngombwa igomba kwifite umurinda nkuba murabizi ko hari ibibazo bijya bivuka kuba nkuba kubisa abantu ibyo ni ngombwa igomba kuba ifite ubwiherero ni ngombwa ntago abantu bashobora guhurira ahantu hatagira ahantu ho kwiherera ibyo ntibishoboka igomba kuba irekura umwuka ukinjira ibyo ni ibintu bisanzwe ntekereza ko nta kintu kidasanzwe gisabwa ahubwo icyo ni uko abantu babyumva kandi bakumva ko ntabwo biri gukorwa kugira ngo bagire uwaguza gusenga ahubwo no kugira ngo umutekano wabo ndetse n'ituze ry'abasengera bikorwe neza niba kugira ngo batangire gukora basabwa kuba bujuje ibyo byangombwa aba mufungira tubona mufungira icyuho kiba cyabaye ibyuho biri muri iyo bintu byose icya mbere urebye ahantu wasengera hari aho ugera ugasanga abantu barasengera igiriroma ariko nta rusengero ruhari ibyo mujya mubyumva abantu basengera ku misozi abasengera mu buvumo abasengera mu bitare abasengera ahantu hariya mu mazi ndetse n'ahandi hateza ndetse rimwe na rimwe n'impanuka abo murabazi barahari twabaruye tumaze kwarura ahantu twabaruye ahantu harenze 108 ameze gutyo mu gihugu ndetse hakunda gushyira n'ubuzima bw'abantu mu kaga aho turahazi hari abandi wagira gusanga nibyo aho hari inzu ariko iyo nzu mu by'ukuri ntabwo ifashije ntabwo itanga umutekano ku buryo wibaza ukuntu wayisengeramo ibyo rero aho ngaho tukabona hari ibibura tukabibabwira hari naho twageze usanga hari ibisabwa nyine byo tunababwiye ukuntu hagomba kwakumira amajwi kuba hari isuku isuku ni ngombwa ahantu hose mu Nyarwanda agenda ubwiherero ahantu abantu bakarabira amazi n'ibindi ibyo ni ngombwa ndetse n'ibindi bijyanye n'inyubako ibyo ni ngombwa ariko uretse nibyo niba ari ubuyobozi bw'itorero bugomba kuba bufite n'ibyangombwa bya leta bitangwa na leta bibemerera koko gukora ako kazi harimo ibyangombwa by'urwo rusengero ibyangombwa by'inzu bakoreramo ndetse n'ibyangombwa by'abayobozi b'ukwemera kuko nanone ntabwo ni ibintu biri mu mategeko ni ibintu bisanzwe tuzi basabwa umuntu wese akabisabwa kandi babifite rwose nta kibazo bagira abatabifite nabo bashishikarizwa gukomeza kubishaka kuri icyo kijyanye no kwiga kw'abayobozi b'amadini ndetse n'amatorero kuki bisabwa abayobozi bo mu nzego zo hejuru kandi atari bo bigisha bonyine ibi ni ibintu byaganiriweho hagati y'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere ndetse n'ubuyobozi cyangwa se amashyirahamwe ishyirahamwe rihuje amatorero n'amadini mu Rwanda hari ibyo baganiriyeho icyo gihe muri 2008 cyane cyane bijyanye n'impamyabushobozi z'abayobozi b'amadini n'amatorero kandi ibyo babyumvikanyeho ndetse bahabwa n'igihe cyo kubyuzuza kandi icyo gihe cyararenze ni nayo mpamvu mu byo tureba twewe ubundi tureba ko abantu bujuje ibisabwa ariko ibyo bisabwa byashyizweho na mu bwumvikane hagati y'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere n'amadini n'amatorero bimaze kumvikanwaho bahabwa igihe cyo kubyuzuza ndetse kiranarenga ni ukuvuga ngo uyu munsi nta muntu wagombye kuba akora uwo murimo atabifitiye uburenganzira aho dusanze rero bimeze gutyo nabo tubasaba kubahagaritse iyo mirimo kugeza igihe bazabonera ibyangombwa bisabwa ku birebana n'icyemezo cy'imikoranire n'akarere kiri mu bigenzurwa haba hari amadini n'amatorero afite ikibazo n'imikoranire n'inzego za leta ikibazo cy'imikoranire oya nta dini rifite ikibazo cy'imikoranire n'inzego za leta rwose aba ni ibyemezo bisanzwe biriho ni nayo mpamvu uganiriye n'abayobozi b'amadini n'amatorero ntabwo yose afite ibyo bibazo abafite ibyo bibazo na batabifite kandi batabifite nabo tubasaba ko babishaka abazabibona kubera ko bagaragaje gahunda ibikorwa nta kibazo kandi abatazabibona cyangwa batazabishaka ubwo bazabahisemo nabo kudakomeza gukora uwo murimo kandi ntekereza ko abenshi cyangwa se babikora kuko babishaka banabikwiriye bazakomeza kubikora hari abo twajyaga twumva bajya gusengera mu misozi bajya kwingingira mwuka wera mu mashyamba n'ahandi ubu ntiyaba ari abagiye kwitwaza ko ari insengero zabo zafunzwe noneho umubare w'abatubona mu misozi n'ahandi hashobora gushyira n'ubuzima bwabo mu kaga bakiyongera cyane dutekereza ko abanyarwanda barasobanukiwe abanyarwanda barajijutse bihagije ku buryo ibi byose biri gukorwa mu nyungu zabo
kuriyo utekereza ko nta muntu wafata iyo risk yo kujya ahantu ashyira ubuzima bwe mu kaga kandi ibi birajyana no gukomeza kwigisha abantu gutubabwira ko umuntu wese ufite igikorwa agiye gukora uretse no gusenga n'ibindi bikorwa byose abanyarwanda bakora ubundi basabwa kubikorera ahantu hemewe ahantu heza kandi ahantu hadashyira ubuzima bwabo mu kaga kandi iyo misozi ayo mashyamba abantu bajyamo nijoro ibyo bitare n'ibindi ni ahantu hashyira ubuzima bwabo mu kaga ku buryo hamwe mu hantu tubasaba kudakoresha n'ibyo ngibyo birimo kandi tuzakomeza kuganira n'abagerageza kubikora cyangwa se n'abantu bahasengeraga tubasaba ko babireka bagasengera ahantu hazwi ahantu hemewe kandi ahantu koko hafite ibyangombwa bihagije bituma abantu bagira umutekano uhagije ni ku kijyanye n'abashobora kubyita kuvutswa uburenganzira bwabo bahabwa n'amategeko arimo n'itegeko nshinga bo bakavuga ko iki cyemezo kibavutsa ubwo uburenganzira bwabo mwabasubiza iki ibi byose bikorwa mu gushyira mu bikorwa no kubahiriza amategeko kandi amategeko yose tugenderaho ashingiye ku itegeko nshinga ndetse no guha uburenganzira abaturage nuko uburenganzira bw'umuntu ntabwo bukuraho uburenganzira bwa mugenzi we ni ukuvuga umuntu ushaka gusengesha cyangwa gushinga itorero agomba kubahiriza uburenganzira bw'abazahasengera akabashakira uburyo bwemewe n'amategeko bwo gukoreramo kugira ngo nabo uburenganzira bwabo bwubahirizwe kandi ibi byose nyine biri gukorwa twubahiriza ndetse mu rwego rwo kubahiriza ibiteganywa n'amategeko tugenderaho nk'igihugu turabashimiye murakoze namwe Irembo ryera TV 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 Irembo ryera